Yes, reka twongere kwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe aho mudukurikira muherereye hose hirya no hino mu gihugu habari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwajyo ndetse n'umujyi wa Kigali turabakengurukiye cyane muri abagaciro kenshi cyane kandi muri abo kubahwa abadukurikira muri hanze y'u Rwanda mu bice bigiye bitandukanye tutiriwe turondora namwe mwese turabasuhuje kandi muri abagaciro kenshi cyane muri abo kubahwa n'amakuru y'imikino agezweho hano mu Rwanda ku munsi w'ejo hari ku munsi wo kuwa gatandatu ntabwo byari bikiri inkuru ntabwo ubu ngubu rwose bikiri inkuru ko niyo nzima Olivier Sefu yamaze gutureka umukono ku masezerano y'imyaka y'umwaka umwe nkuko twagiye tubibatangariza mu nkuru zacu zabanje Verite TV nitwe ba mbere twa breakinze iyi nkuru mu kwezi kwa mbere uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na 2024 tuvuga ko niyo nzima Olivier Sefu nta gihindutse sezo ya 2024 2025 agomba kuyikina muri Murera tugiye kubemforuma tubabwire ukabakunzi ba Murera bamwakiye ndetse n'uwitwa Rukundo Abdulrahman yamaze gutangazwa nk'umukinnyi wa Rayon Sports mu gihe kingana n'imyaka ibiri ndaje nkubwira ibyatanzwe kuri Niyonzima Olivier Sefu nongere ngusubire mu neza ibyatanzwe kuri Rukundo Abdulrahman nubwo twabigoroso mu makuru yacu yatambutse ndetse nkubwire nuko abakunzi ba Murera bakiye aba bakinyi bombi by'umwihariko Niyonzima Olivier Sefu ndetse n'andi makuru ari muri Murera n'abandi bakinyi bashobora kuza kuba batere ku mukono ku masezerano ibi byose tugiye kurebera hamwe gatanu kuri gatanu turanyura no muri za update zigiye zitandukanye zigezweho hano mupira uwo mu karere kuko rwose amakuru yo ni menshi cyane twatangiye tubigarukaho cyane kuko abari zari zihari Rayon Sports uburyo n'uyu yakomeza kwihagararaho yari yarifuje niyo nzima Olivier Sefu yarifuje Richard Bazomu wa kirongozo ubwo warangije gusinyira ekipe ya Police Football Club amasezerano y'imyaka 2 ku kiguzi cya miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda Rayon Sports yifuje kirongozi isanga kirongozi atari ubushobozi bwayo isa nkaho ibivuyemo yigira kwa niyo nzima Olivier Sefu ndaje mbembi baramburira ambi bavira imuzi ni muzi ngumba bwire ngo bimeze bite gusa nanone turabanza twikoze muri za update zigiye zitandukanye hano mu karere ndamaza nkubwire ko rero hariya mu gihugu cya Uganda hatangwaga ibihembo by'abakinnyi bitwaye neza ndetse n'abatoza ariko rero tuherekeza ndakwibutsa gukanda subscribe kabisa kugira ngo dukomeze tubane neza cyane tumanuke muri Murera ibintu bimeze neza cyane rero hariya mu gihugu cya Uganda goalkeeper of the season cyangwa se umuzamu wa season ni Chirpas Kisuma ukinira ekipe ya Kitara Football Club Young Player of the Season cyangwa se umukinnyi ukiri mutoya wa season Patrick Kakande umukinnyi ukiri mutoya rwose witwaye neza kinira ekipe ya Sport Club Villa Most clean sheet cyangwa se nyine wakoze clean sheet nziza bamwita Tom Ikara akinira Bull Football Club Defender of the Season bamwita Ronald Oti akinira Bull Football Club Coach Player of the Season bamwita Dennis Omendi ukinira Kitara Football Club watanze assist nziza bamwita Abraham cyangwa se nyine watanze assist nyinshi cyangwa se nziza bamwita Abraham Kakensa tusubira akinira Maroons Football Club Coach of the season cyangwa se umutoza wa season ni Dusan Satonjanovic. Nano uyu mutoza rwose niwe mutoza wa season mu gihugu cya Uganda naho graphic system midfielder of the season bamwita Ronald Sekiganda wa Sport Club Villa uwitwa Patrick John Kankande yatwaye ibihembo bine yatwaye igihembo nk'icy'umukinnyi wa sezo ukiri mutoya atwara igihembo cy'umukinnyi wa sezo ndetse n'umukinnyi uri muri 11 beza ba sezo ndetse nyine n'umukinnyi wa sezo muri rusange
Top scorer of the season bamwita Mohamed Shaban afite ibitego 17. Top scorer of the season Mohamed Shaban afite ibitego 17. Top scorer wa muri iki gihugu cya Uganda yavuzwe mu ekipa agiye atandukanye hano mu Rwanda afite ibitego 17 byose. So ibingi bireka tubise nk'abisubirikira ahangaha ubwo no kuba updating uko ibintu bimeze hano hirya no hino. Tugiye kurebera hamwe amakuru agezweho hano mu Rwanda by'umwihariko muri Murera. Ku munsi wejo ekipi Rayon Sports binyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo yaratunguranye cyane itungura abakunzi b'iyi ekipe. Ibinyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo ihita itangaza Niyo Nzima Olivier Sefreka tumuhereho twarabitangaje mu makuru yacu yabanje abakunzi bamurera batwifatira ku Gahanga Tiverite TV. Ibyo bintu mutangiye kuzana ni ibiki? Kuki mutangiye gusa n'abaduturira kandi byagenze bite bimeze bite? Uyu mukinyi yatangiye yifuzwa na Murera mu bihe byabanje rwose ndetse cyane iyo biza kuba byarashobotse aba yaraje muri ekipe ya Rayon Sports mbere yuko phase retour ya 2023-2024 itangira. Bamwita Niyonzima Olivier SF bivugwa ko yatanzweho hafi miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda, abandi bakavuga ko ari hagati y'5 ndetse na 7, ubwo nyine biri hagati aho ngaho. Uyu mukinyi rero Rayon Sports ya mbyati welcome back ndetse n'abakunzi bamurera nabo bagenda bavuga ati welcome back in gikundiro. Hariho wagize ati games zimaze kuba 7 wongeye himwe mudakoramo ubwo sinzi yashatse kwandika. Ubwo dise tujya ku bitekerezo by'uko abakunzi bamurera bakiye uyu mukinyi Niyo Nzima Olivier SF. Umuntu uyu yagize ati umuntu utagihamagarwa no mu ekipe y'igihugu ngo muraguze mbega we. Uwitwa Eric Ishimwe yagize ati nyamara abaguze akayo k'amafaranga abaguze akayabo k'amafaranga ngo bazicuruza ngaho aho nibereye. Ubwo sinzi ko yarashatse kwandika ibitekerezo ku isomo uko byanditse. Undi yagize ati umukinnyi mwiza mu ikipe nziza y'igikundiro ugarutse mu rugo karibu mwisi y'urukundo. Ati karibu mwisi y'urukundo kabisa. Undi yagize ati ati welcome back in the team of God. Undi yagize ati nyamara iyi Murera izazitsibura. Undi yagize ati wow safe wacu kabisa turamwakiriye. Undi yagize ati welcome once again inyundo. Undi yagize ati mushake abataka baca ku ruhande umudefanseri ukomeye. Undi yagize ati ubu noneho akanyenyeri kakandwa umwana wa ekipe Muhire Kevin. Ndagize ati welcome Sefu turamwishimiye ubuyobozi bwacu ubukomerezaho urucantege ntiruzabura. Uyu nawe yagize ati umuhungu ndamwemera ni karibu rwose. Undi yagize ati kamba na roho gati sinzi impamvu niyumvamo ko ya bifaranga aperi iri gusesagura izabyicuza igihe izaba iri gukubitwa utunyafu nabihahiye badahenzwe. Ekipe mfitiye ubwoba ni polisi. Ibitekerezo by'abakunzi bamurera ni byinshi cyane ntabwo twabinyuramo ngo tubirangize. Reka twerekeze kuri uyu mukinyi Rukundo Abdulrahman. Niyo Nzima Olivier SF yamaze gusinya na ubwe ku mutima yabishakaga. Niyo Nzima Olivier SF rwose yamaze gutera ku mukono ku masezerano y'umwaka umwe muri Murera nta gihindutse rwose. Araza kuba afashe ekipe ya Murera kwitwara neza mu mikino ya sezo itaha. Rukundo Abdulrahman yamaze kuba nawe yerekanwa. Umukinyi usigaye kwerekanwa ni Kabange Nshimiyimana, nawe yamaze gusinyira ekipe ya Sport ni usigaye kuba yakwerekanwa neza cyane rwose. Naho babiri bamaze kuba berekanwa ndetse n'uwitwa Richard nawe yamaze kugenda yerekanwa nk'umukinyi wa
ekipe ya Rayon Sports yamaze kugenda yerekanwa rwose bidasubirwaho. Rayon Sports ubu ngubu imaze gusinyisha abakinyi, ngiye kuba nkubwira amazina yabo. Yamaze gusinyisha Kabange, yamaze gusinyisha Rishari Rukundo Abdulrahman ndetse na Niyonzima Olivier Sef, ubwo babaye abakinyi bane bashyashya binjiye muri Murera abongerwa amasezerano ku munsi w'ejo twarababwiye. Birumvikana ko Murera kugenda yiyubaka, Uwayezu Jean Fidèle ariwo kugenda akora itandukaniro. Avuga ati iyi ni ekipe ndi kubaka igomba kuba ikomeye umwaka utaha. Ubona ko abakunzi ba Murera icyo bahurizaho bose baravuga bati iyi APR iri guspending amafaranga angana ngutya mu kugura abakinyi ishobora kuzabyicuza mu buryo bukomeye cyane igihe izaba yarapfunyikiwe, igihe izasanga yarabeshywe. Kuko nagerageje kuraranganya amaso muri profile z'abakinyi ekipe ya APR Football Club yaguze, haba Richmond Lampeti, Seydou Youssouf, ndareba ndashakisha nsanga rwose si abakinyi ba scoring, si abakinyi batsinda. Sinzi neza icyo APR Football Club yabaguze igenderaho, gusa sinzi wenda bigendanye na project y'umutozo wa ekipe ya APR Football Club ntawamenya. Ariko rwose abakunzi ba Murera ndetse n'abanyamupira benshi bagiye batandukanye baravuga bati Rayon Sports nikomeza kwifatira umwiza hano mu karere, ikifatira umwiza hano mu Rwanda, nta gihindutse rwose, izaba ari ekipe ikomeye kandi itsinda. So mukomeze mugire ibihe byiza. Iyi ni Verite TV rero. Rukundo Abdulrahman we yateretse umukono ku masezerano y'imyaka ibiri, yahawe miliyoni 27 zirindwi zihabwa umukinnyi 10 ihembwa 108,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.